Ya. Musaza n'abana banyu barya ubuzima muri Gorizo Christmas Party. Dore n'ubundi umwana abameze nka Jarike. Umwana iyo umwibye apfa nk'uyahuye. Ako ntabwo ari njye mwana. Dore ubu turi muziko. Ngenza akomeza nkwikundire. Ya. Muzaza n'abana muri Gorizo Christmas Party barya ubuzima. Amafaranga make cyane. Igihogwe kuri hoteli. Nzaba ndi MC. Mbataramire n'abana banyu.